Tudatinze rero, reka mbereke uko bikorwa. Icya mbere, wowe uzaza muri application ya message nk'uko bisanzwe muri telefone yawe, uyizemo. Warangiza kuyifungura, ikintu cya mbere uzakora, uzaza urebe kuri kino kimenyetso cy'ubururu cyanditsemo ngo "Start chat". Start chat rero uzaza uyikandeho. Ngira ngo benshi bajya babona kariya akamenyetso ariko ntibakiteho, bakibwira ko hari ibindi gakora. Buriya nabyo ni ikosa, kugira ngo ube ufite ikintu gihagaze aho ngaho utazi n'icyo gikora. Naricaye rero ndacukumbura ako kantu kanditseho ngo "Start chat" k'ubururu, ndavuga nti: "Aka kantu ubundi ko tumaze igihe tukareba n'igihe umuntu amaze gukoresha telefone igendanwa, akaba nanone atazi."